ngira utubwira amazina yawe. Amazina ganje nitwa Nikiza Isaac, nagiye ngiye gucuruza imbabura, nuko baba bafunze imodoka. Bamaze gufunga imodoka nibwo twamaze kubiyo tubiyo, mu gihe twumvishe ngo batanze poromosiyo y'abanyeshuri. Turavuga ati mu bishoboka byose hari igihe n'abagenzi bari kugenda, ati reka tugende turebe nimba twabona imodoka yo kuducura Musanze. Noneho uyu musore nibwo yazaga nyine aho twari duhagaze, turamubwira ati ngo dukeneye kugera Musanze, bimeze ute, watugezayo? Ati none mufite angahe? Aduciye icumi. Turamubwira ati nta mafaranga icumi dufite, amafaranga garadushiranye. Nibaza kubera ndi kubona ukuntu bimeze, twabona buri wese birindwi birindwi. Nuko tuba turagamuhaye nibwo kudushira mu modoka turaza, tugeze hano nibwo mwaduhagarikaga. Iyi ni inshuro ya kangahe mwari muje gucuruza imbabura ino Kigali? Imbabura ngiyo iri iwacu zamaze kuboneka, tunarazaga nuko ari muri ibi bihe iyi korona yabaye. Ni ukuvuga ngo mwazaga kenshi nuko ari iyi korona yagiye yica ibintu, ariko mwari musanzwe muza kuzicuruza? Iyi zamaraga gukorwa tukaza kuzicuruza. Ibyo kuvuga ngo mwari muje gushyingura noneho ntago ari byo? Oya, ndari byo. Mwari muje gucuruza imbabura? Ni ukuvuga ngo mwese murabo muri famiye, murabo mu muryango umwe? Turabo mu muryango umwe. Kuriya w'imbere abereye umugore wanje Nyirasenge, uriya w'inyuma kwaba uwo mu muryango kwa data wacu. Ubwo rero muza muje gucuruza izo mbabura, mukarangura ibindi bicuruzwa mujya gucuruza i Musanze? Oya, nta bindi. Iyo tuzirangije turatanu, uko twabonye amasaka ari makeya turavuga ati reka ducure n'amasaka. Mugura n'amasaka? Ubusanzwe se usibye gucuruza izo mbabura ibindi mucuruza ni ibiki? N'aya masaka yenda? Da masaka ducuruzaga ni izo mbabura gusa ducuruzaga. I Musanze mutuye muhe murenge? Mu murenge wa Ndu, umurenge ni Busogo, akagari ka Nyagisozi. Aho mwacuruza izo mbabura ni amagana he? Ni mu mujyi wa Kigali hose cyangwa hari ahantu runaka umuntu mwari muzishyiriye? Ari muri Kigali niyo za Nyagasamujewe, ndanubwo mbazi neza kuko mbageze ngenjura ibiri gusa. Za Nyagasambo? Iyo ni mbari. Muri Kigali ahantu hatandukanye? I Kigali ho ndo tuhacururiza. Urakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Ndayisaba Daniel, nkaba ndi umushoferi wa Musanze Transport Cooperative. Navuye i Kigali, navuye i Musanze saa tatu, nzanye abanyeshuri ba EPRC ya Kinama mbajyana kuri stade Nyamirambo. Mpageze Masanga, mpageze bakuramo ngiye gutaha, hari umusore umwe twetu bari bambwiye ngo mbakuzana, mushyira mu modoka, mpabona n'abandi badamu batatu n'umugabo umwe, nabo bari bagiye i Musanze mbaca amafaranga. Wabaciye angahe? Ibihumbi birindwi. Ibihumbi birindwi. Ese abo bantu kugira ngo muhure mwahuye mute? Ni uwo musore mwari muziranye waguhuje nawe? Oya, umusore nasanze ari hanze antegereje. Aba badamu nabo bicaye hanze bari gushakisha imodoka. Abageze babonye njye i Musanze nabo bahita baza kunsaba ko mbatwara. Babatse ibihumbi birindwi kuri buri umwe umwe? Kuko bafitemo n'amasaka. Tubwire uko byagenze nyine aho ngaho. Bansabye ko mbatwara, bagiye Musanze barabinsaba, ngenda bibemerera
amafaranga nyabakiye barayemera ko bashaka gutaha kuko bamaze iminsi n'ahangaha bageze imyaka 21 batwara muri ubwo buryo hanyuma noneho urabizi ko aya mabwiriza yo kudatwara abantu bava mu karere bajya mu kandi ayo mabwiriza urayazi ndayazi kuki wayarenze afandi nayarenzeho ni ikosa nakoze ni ukuvuga ngo wayakoze ubizi wabirenzeho ubizi ko bitemewe numvaga nta ngaruka biri bungireho wari ushingiye kuki wumva ko nta ngaruka biri bukugereho numvaga nta ngaruka biri bungireho kuko nari naje nta kibazo nk'aba banyeshuri numvaga ko gutwara abantu numvaga nta kibazo kiri buboneke wumvaga ko na aho uri bunyure n'aba ngabo babona ko ari abanyeshuri bandi oya cyangwa witwaje uruhushya wari ufite rwo gutwara abanyeshuri hanyuma uravuga ati reka ntware n'aba ngaba ngende kuri rwa ruhushya numvaga nta kibazo kiri bubemo kuko numvaga ko wenda ari abantu 4-5 numvaga nta kibazo kiri bubemo ni bakeye hari uwigeze kwereka ko yipimishije muri bo oya ntawe nta wabikweretse ubakuye mu mujyi wa Kigali ubarengeje uturere tungahe nta n'umwe wakweretse ko yigeze yipimisha COVID-19 hanyuma ni iyihe nama wahaba abashoferi bagenzi bawe bakora ibintu nk'ibi ni kudakora amakosa nk'ayo nakoze bakubahiriza amategeko n'amabwiriza yo kwirinda COVID inama ngo bagira ni ni ukudakora amakosa nk'aya ngaya yo gutwara abantu mu buryo butemewe kandi bakubahiriza gahunda za leta zo kurwanya COVID-19 urakoze muri Nyamirambo se niho ucumbikayo waje kwivuza shoferi yakagombye kuba ariho n'ipingu wowe urimo urabeshya ubwo twakwakoye tubabaye dukanaye ngo batwariye ubuntu kuko batwite uyu mama aratwite barabose barimo baratwite afandi hari abantu bafashwe barenze ku mabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bafashwe bava mu mujyi wa Kigali bagiye mu karere ka Musanze aba bantu mwabafashe mu buhe buryo babyamenyekanye gute ko uriya mushoferi yarabatwaye mu buryo butemewe icya mbere ni uko tumaze iminsi tuvuga ko hari abantu mu by'ukuri bashaka kurenga ku mabwiriza cyane cyane aho haziye gahunda ya guma mu mujyi ndetse na guma mu turere mu karere bagashakisha uburyo batwara abantu babarenze imbibi z'umujyi babajyana mu karere kamwe cyangwa mu kandi ibi rero tumaze igihe tubikurikirana ni ukuba ko uriya mushoferi yarenze kuri amabwiriza ubwo rero agaragaye nka bamwe bari bakoraga nyine ayo makosa ariko icya kabiri ni uko twamenye amakuru y'uko agiye kubikora abaturage baduha amakuru buri gihe y'ibintu bitandukanye urugo rwacu imikoranire n'abaturage mu byo badufasha bimwe ni ukuduha amakuru y'ibibera aho tutari nubwo buryo rero yamenyekanye ariko nk'uko mwabyumviye yaraturutse musanzanye abanyeshuri ageze hano agerageza gushakisha abantu twamenye amakuru ko ari inshuti ze zabamushakiye ashaka rero kubasubiza Musanze ariko abo bantu bakwiye kuba bazi uburyo ingendo zikorwa zo kwambukiranya imipaka cyangwa se kuva mu mujyi ujya mu ntara uko bigenda usaba uruhushya ariko ikindi cyongereho ni uko mbere y'uko amabwiriza ajya mu bikorwa hatanzwe umunsi wo kugira ngo abantu bose bisuganye bagombe kuba bari aho bari ibi byumvikane rero turimo kubona ibice bitatu by'abaturage abaturage bubahiriza amabwiriza bakagira bakirinda kino cyorezo hari abandi bakorera ku jisho rya polisi ariko hari n'abandi rero bicara bahimba amayeri bashakisha uburyo bikabahangayikisha cyane ku buryo ndetse banabyungukiramo itike 2007 bari abaturage baba bagiye guhurira musore cyangwa se nyiri iriya modoka
ntabwo ariko ubundi kujya muri Musanze ntabwo abaturage batanga ayo mafaranga ubwo rero urumva ko hari n'abashaka noneho inyungu cyangwa se kungukira muri ibi bibazo turimo ubwo rero kungukira mu kwirinda COVID-19 bigira ingaruka za ku kanya utizihe iriya modoka igiye gufatwa uriya mushoferi arafashwe ni ukubikurikirana none se buriya yungutse iki iyi modoka ni ifungwa cyangwa bagafungwa ko inzego zibishinzwe tuzibashyikirije inyungu ari afite ni iyihe yo guca abaturage bari 2007 gusa kubera kurenga ku mabwiriza ashaka inyungu y'akanya gatoya numva rero bira bintu atari byo kandi turatanga ubutumwa ko umuntu wese uzakomeza kurenga kuri amabwiriza azi yuko polisi idahari hari abaturage bagenzi be b'inyangamugayo bazaduha amakuru icyo ni kimwe icya kabiri niba afashwe amenye yuko azagira bizamugiraho ingaruka byumvikane rero yaba uriya mushoferi yaba nyirizo niyo modoka bamutumye bakwiye gushyiraho uburyo abantu abashoferi batwara imodoka zabo batarenga ku mabwiriza n'ubundi ntabwo twarwanya kino cyorezo dukora amakosa nk'aya ngaya turenga ku mabwiriza kano kageni Gasaro TV.